Abaturage bagera kuri 14 batuye mu mudugudu wa Nenyo n'uwa Gihinga yo mu kagari ka Nenyo umurenge wa Byimana akarere ka Ruhango bari mu bafite imitungo yabo yangijwe kuhanyujije ibikorwa by'umuyoboro w'amazi nibo bari kugaragaza ko babazwa n'uburyo mu bantu bose bagera kuri 30 bari bahuje iki kibazo cyo kwangirizwa imitungo imyaka igera hafi kuri 3 ishize aribo gusa basigaye batarishyurwa ingurane y'imitungo yabo yangijwe bityo bakaba basaba ubuyobozi bw'aka karere kubakurikirana iby'iki kibazo nabo bakabasha kwishyurwa bangirije urutoki bangiza n'umurima w'imboga bene ibyo banyangirije bari bambariye 148 nta mafaranga turabona icyo kibazo dufite ikibazo mfite ni uko abandi baba barishyuye ibyabo bangijwe njye nkasigaramo n'abandi bagenzi banjye tufatanyije ikibazo tukaba twifuza ko natwe baduha ingurane y'ibyacu bangije abatwarangirijwe ibyacu n'umuyoboro w'amazi w'abashinwa mu mwaka w'2019 bamwe bakaba barahawe ingurane twebwe tukaba twarayibuze bagenda batanga haruguru hepfo ugasigaramo hagati hirya bagatanga bagasigara bize undi bezisa twebwe nta kintu turabona twirutse twagiye ku kagari dusanga ngo byagiye ku murenge tujya ku murenge dati ku karere tujya ku karere twagiye inshuro zigera muri enye batwira ngo nitwihangane ngo tuzabona amafaranga mu kwezi kwa 12 amanoheri ngo tuzarya noheri turarinda turahera kugeza na n'ubu ngubu nta kintu turabona icyo twifuza tukagira ngo natwe tubone ingorane nk'uko abandi bayibonye barabishyuye rwose bagiye barobanura bishyura abantu twebwe dusubiye ku karere batubwira yuko amadosiye ngo ari Kigali yacu leta y'u Rwanda niyo igomba gutukurira bakarengane kacu katuranganura nk'amwe y'abanyamakuru mukatuvugira harimo abavugizi b'igihugu mukatubariza ayo mafaranga niba umuntu asinye agasinya kiwane aba mfite ikibazo cy'ibyangijwe by'umutungo yacu yangijwe tukaba nta ngurane turabona byangijwe n'imiyoboro y'abashinwa imiyoboro y'abashinwa y'amazi banyuzaga mu mirima yacu mu bikorwa byacu bagenda byangizwa banyangije imyumbati banyangiza inzuzi n'ivoka yari irimo bambariye 87,999 nta bigeze mbona twarategereje twagiye ku karere tujya ku ushinzwe kwishyuza w'umudamu tugezeyo aratubwira ngo nitutegeze ngo amadosiye yagiye Kigali ngo hari amadosiye 1000 yagiye Kigali turategereza turaheba niyo munsi namuhamagaye arambwira ngo ntidukomeze dutegereze ejo tuzategereza ni Yesu uzaza Yesu igihe azazira ko ari byo umuntu ategereza mpaka mwatubwiye yuko ko abandi mwabishyuye baragenda bagafata umwe bakamuvanamo hagati bakaba ariwe wishyura bakongera bagataruka bagafata undi bakamwishyura abandi tugasigaramo hagati hepfo yanjye no haruguru yanjye abo ngabo bose babonye ingurane ariko njyewe nahezemo hagati nayo biwe rero impamvu njyewe ntishyurwa irimo n'amakosa bavuga bati idosiye yawe ifite amakosa noneho umuntu akayitunganya ariko bakampa ingurane zanjye barategereje twarahe icyakora umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valens asobanura ko wasaka ari igomba kwishyura aba baturage ingurane y'imitungo yabo yangijwe n'ibikorwa bahanyujije by'umuyoboro w'amazi yizeza aba baturage ko ubuyobozi bw'aka karere bugiye kubafasha kugira ngo nabo babashe kwishyurwa ntabwo ari akarere kazabishyura amafaranga ntabwo ari ay'akarere kazayatanga ni wasaka ubundi abafatanyabikorwa beza nka wasaka twakoranye byiza byo guha abaturage amazi kugira ngo nabyo abaturage barabyishimiye ariko wenda hakaba hatarabishyurwa ibikorwa byabo icyo twakora ni ukubavuganira tukabaza wasaka aho byaba bigeze kuri abo ngabo basigaye kuko ntabwo byumvikana ukuntu amafaranga yari yarateganyijwe ngo bayahe 1/2 cy'abaturage abandi bayabime ariko gukurikirana nicyo cy'ingenzi buriya dushingiye ku makuru muduhaye kugeza ubu itegeko ngenga nomero 18/2007 ryo ku itariki 19 z'ukwezi kwa kane umwaka wa 2007 ryerekeye kwimura abantu ku mpamvu z'inyungu rusange risobanura ko kugira ngo iyimurwa cyangwa ikurwaho ry'imitungo ryemerwe indishyi ikwiye igomba kuriho mbere y'uko iyo mitungo ikurwaho ndetse rigashimangira ko indishyi ikwiye yemejwe na komisiyo y'ubutaka igomba kwishyurwa mu gihe kitarenze iminsi 120 uhereye igihe iyo ndishyi ikwiye yemerejwe ibigaragaza ko
ibikubiye muri iri tegeko byirengagijwe kuri bano baturage bamaze imyaka igera hafi kuri itatu batarishyirwa ingurane y'imitungo yangijwe n'ikorwa ry'umuyoboro w'amazi. Rui Patrick Muhirwa, Prime TV mu ntara y'Amajyepfo.